turakwitabye karame nyagasani, twitabira ingoma y'urukundo, karame karame dawe, ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Amahoro bana b'Imana, nimuhumure, Imana iradukunda, ije kudukiza kuri uyu wa mbere w'icyumweru cya 31 mu byumweru bisanzwe, tariki 3 Ugushyingo 2025, ubwo duhimbaza kuri uyu munsi abayoboke b'Imana bapfuye. Ubusanzwe uyu munsi tuwihimbaza ku itariki 2 Ugushyingo, ariko byahuranye n'icyumweru wimurirwa ku munsi ukurikiyeho. Na niyo mpamvu tuje guhimbaza abayoboke b'Imana bapfuye, kongera kwibutswa ko natwe tuzapfa, amaherezo tuzapfa. Nawe mu mutima wawe mu guhimbaza uyu munsi mukuru, ugenda uvuga mu mutima wanjye uti nzapfa. Harya nimpfa bizagenda bite? Nimpfa nzajya he? Aho rero uzajya niho tugiye kugenda tureba hamwe n'amasomo y'uno munsi, ubwo ngusaba ushishikarira kumva no masomo ushyizeho umwete kandi ugende neza mu nzira z'Imana. Ubusanzwe amasomo batanga uburenganzira bw'uko uwayoboye misa ahita nyine amasomo ajyanye na liturujia y'umunsi wo gusabira abapfuye uko biteganywa na Kiliziya. Ni amasomo menshi rero njyayo natoranyije naya akurikira agiye kudufasha kuzirikana ko turi hano ku isi nk'abagenzi, ko kandi iwacu ko ari mu ijuru. Isomo rya mbere tujye kuzirikana turayisanga mu gitabo cya 2 cy'Abamakabe, umutwe wa 12, umurongo wa 43 kugeza ku 45. Yuda Makabe amaze gukoranya amaturo y'abantu be, yohereza Yerusalemu amadarakima 2,000 agira ngo bature igitambo cy'impongano y'ibyaha. Icyo gikorwa cyiza kandi cya gipfura yaragitunganyije abitewe nuko yazirikanaga izuka. Koko rero iyo ataba yizeye ko abaguye ku rugamba bagombaga kuzuka, gusabira abapfuye ntacyo byajyaga kuba bimaze, ndetse byari n'ubucucu. Ibiramambu ntiyashidikanyaga ko hari ingorano itagira uko isa igenewe abapfiriye mu gusabanira Imana, akikomeza mu cyo gitekerezo kiboneye kandi gitagatifu. Nicyo cyatumye ategeka ko batura icyo gitambo cyo gusabira abapfuye kugira ngo bavanwe ku ngo y'ibyaha byabo. Iryo ni ijambo ry'Imana. Naho ivanjiri tugiye kwakira ni ivanjiri ya Yezu Kristo uko yanditswe na Yohani, umutwe wa 11, umurongo wa 17 kugeza ku 43. Yezu ageze i Betaniya asanga Lazaro amaze iminsi 4 mu mva. Kuva Betaniya kugera Yerusalemu hari nk'intera y'amasitadi 15. Hari haje abayahudi benshi kwa Marita na Mariya kubahoza urupfu rwa musaza wabo. Mariya yumvise ko Yezu aje, ajya kumusanganira, Mariya we asigara imuhira. Marita abwira Yezu ati, mwigisha, iyo uba hano musaza wanjye ntaba yarapfuye, ariko n'ubu ngubu nzi ko icyo wasaba Imana cyose Imana yakiguha. Yezu ati, musaza wawe azazuka. Marita arasubiza ati, nzi ko azazuka igihe kizuka ku munsi w'imperuka. Yezu aramubwira ati, ninjye zuka n'ubugingo, unyemera naho yaba yarapfuye azabaho. Byongeye umuntu wese uriho kandi akanyemera ntateze gupfa, ibyo urabyemera? Marita ati, yego nyagasani, nemera kuri Kristo umwana w'Imana waje muri iyi si. Amaze kuvuga atyo ajya guhamagara mwene nyina Mariya, aramwongorera ati, umwigisha ari hano kandi araguhamagara. Mariya byumvise ahera ko arabaduka aramusanga. Ubwo Yezu yari ataragera aho atuye, yari agihagaze aho Marita yari yamusanganiriye. Nuko abayahudi bari kumwe na Mariya mu nzu baje kumuhoza, babonye abadutse agenda baramukurikira bibwira ko agiye kuririra kumva. Mariya ageze aho Yezu yari ari ngo amukubita amaso, aramupfukamira ati, nyagasani, iyo uba hano umusaza wanjye ntaba yarapfuye. Yezu amubonye arira, abayahudi bamuherekeje nabo barira, ashenguka umutima maze avugana ikiniga ati, mwamushyinguye hehe? Baramubwira bati, nyagasani, ngwino urebe. Nuko Yezu asuka amarira. Abayahudi baravuga bati, nimurebe ukuntu yamukundaga. Ariko bamwe muri bo baravuga bati, uwashoboye guhumura ya mpumyi yarananiwe kubuza uyu gupfa. Yezu yongera gushenguka umutima maze ajya kumva. Iyo mva yari ubuvumo bari bakingishije ibuye. Yezu ati, nimukureho ibuye. Marita mushiki w'uwapfuye aravuga ati, nyagasani, ubaranuka, uyu munsi ni wa 4. Yezu aramubwira ati, sinakubwiye ko niwemera uri bubone ikuzo ry'Imana? Nukuye barikuraho. Yezu yubura amaso yerekeza hejuru avuga ati, dawe, ndagushimira kuko wanyumvise. Nge nari nsanzwe nzi ko unyumva, none mbivugiye aba bantu
bankikije ngira ngo bemere ko ari wowe wantumye. Amaze kuvuga atyo arangurura ijwi rihanitse ati, Lazaro ngwino sohoka. Wari wapfuye arasohoka, aza ibiganza n'ibirenge bigihambiriye no mu maso hagipfukishije ibitambaro. Yezu arababwira ati, nimumuhambure maze mumureke agende. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Yezu ati, nimumuhambure maze mumureke agende. Bayoboke b'Imana nimugire amahoro. Twaremeye kuzajya mu ijuru, niho tuzishima iteka. Turi abantu, ibiremwa bishanguka, dufite intangiriro, dufite n'iherezo. Niyo mpamvu tuzapfa. Umuntu agira intangiriro n'iherezo. Imana yonyine niyo itagira intangiriro niyo itajya n'iherezo. Twebwe rero turi dans le temps et dans l'espace. Aho ngaho rero hakunze guhurura n'ubushanguke, ububabare, akaga, gahinda. Aho turahari twese. Niba rero turi aho ngaho tuzapfa. Gusa igihe cyo gupfira nicyo dutazi. Nubwo utakizi ariko turi mu myiteguro. Rero iwacu si hano mu isi, iwacu ni mu ijuru. Intego remezo dufasha kuzirikana kuri aya masomo twibukaho abayoboke b'Imana batashye, Imana yahamagaye, natwe aradufasha kwitaba ngo karame Nyagasani. Ubwo tuza kuzirikana ku ngingo igira iti, murekure agende. Ndashaka kuguha umwitozo zo gukora kugira ngo uze kurangiza ubona ko hari ubu ugomba kurekura, hari ibyo ugomba kurekura. Murekure agende. Niba hari umubyeyi wawe wapfuye, umuvandimwe wawe wapfuye, mwene wanyu, mushiki wawe, musaza wawe, wo mu muryango wanyu, n'undi waba uzirikana, wawe undi uherutse kujya gushyingura n'ikindi gihe, nawe utondagurisha umubwira uti, ndakurekuye muvandimwe Mariya, genda amahoro. Ndakurekuye mwene wacu Yohani, genda amahoro. Ndakurekuye Marigarita, ndakurekuye Yohani, ndakurekuye Pierre, ndakurekuye. Buri wese ugenda ushyiramo izina ry'umuntu ugiye kurekura. Ndakurekuye, genda ujye mu ijuru. Ubwo hari igihe wasanga ukimufite, ukimufatiriye, Yezu nawe arasoza akubwira ati, murekure agende, nimumuhambure, mumureke agende. Uko niko yabwiye bariya Abayahudi kugira ngo barekure Lazaro, nimumuhambure, nimumureke agende. Nawe reka uwo muvandimwe agende. Ajye hehe? Ajye mu ijuru. Ese uwo mwitozo wawe ukoze? Niba utaramurekura, birashoboka ko ukimufashe ntabwo aragenda. Murekure agende. Turazirikana ibintu bitatu muri aka kanya hamwe n'ano masomo. Icyambere reka tuzirikane kuri purgatori. Purgatori, hari abantu bamwe bagiye baza bati, ese koko purgatori ibaho? Cyangwa ni uburyo bwo kwishakira umugati ku madini, bakagenda badupakira nk'ibitekerezo ati nta purgatori ibaho. Ese ko purgatori ntaho yanditse muri Bibiliya? Guki koko abagatolika bakomeza kugenda bayibandaho? Mu gusubiza, twongera twibutsa ahantu hatatu Kiliziya Gatolika ivoma ibitunga ukwemera kwayo. 3 sources de la foi, ibigaburira ukwemera. Ahambere c'est la Bible, muri Bibiliya, les saintes écritures. Aha kabiri ikura la tradition, uruhererekane kuva kuri papa wa mbere kugeza kuri papa uri hubu. Papa wa mbere ni Petero kugeza kuri papa uri hubu, Papa Leoni wa 14. Aho se duhakura inyigisho. Aha gatatu dukura inyigisho, le magistère, inyigisho za Kiliziya. Inyigisho za Kiliziya rero zikozwe ku buryo hari bimwe bibandaho bakuye muri Bibiliya ariko bakagenda bagira bate babinonosora uko ibihe bigenda bisimburana. Ngaho rero nawe ntuzigere nari mutegereza ko ijambo purgatori rusanga muri nkuko byanditswe ngo purgare purgatori. Ahubwo ijambo purgatori niba uryumva ni ijambo ry'ikilatini rivuga purgatorium, purgare, lave, gusukura. Riza ku buryo bwinshi muri Bibiliya. Rishobora kuza ari gusukura, kubohora, imbabazi, umuriro, isuku, n'andi magambo menshi agenda yerekeza kuri purgatori, inyito. Ntabwo rero kuba ijambo tutaribona muri purgatori uko rimeze muri Bibiliya ntabwo bishatse kuvuga ko ritariho. La réalité existe. Uko hakurya y'imva koko turabyemera. Niyo mpamvu ngiye gukwibutsa Kiliziya eshatu dutambukamo twese, abana b'umubyeyi umwe Imana. Kiliziya y'abakiri hano ku isi, iyi nge nawe twibwira ko turimo, tukiri ngo guhumeka umwuka w'abazima. Kiliziya ya kabiri, Kiliziya ya purgatori, isukuriro, ndetse na Kiliziya y'abatsize yo mu ijuru ejo twahimbaje. Izo Kiliziya zunze ubumwe ku buryo twese nk'abana b'umubyeyi umwe tugenda duhatambuka, abari ku isi bagakomeza basabira abari muri purgatori kugira ngo Nyagasani abereke uruhanga rwe rubengerana, bityo barusha kwegera Nyagasani umutima wabo wose, bazamuke batunganiye Nyagasani. Kuko nta muntu n'umwe ujya mu ijuru adatunganye.
nta nubwo nawe wakwihandagaza ngo wegere nyir'ubutagatifu nyir'ubutungane kandi uri nyir'umwana bigusaba kwitunganya. Njyo purigatori rero kwagudusukura ya omo ya sabune Nyagasana tunyuzaho kugira ngo tugere gute duke. Ngicyo ni igitambo cy'ukarisiya cyake n'ikidusukura ngo twabyumvise mu gitabo cy'abamakabe. Abari bari ku rugamba intwari zigiye buryo zisabirwa bagaturira igitambo cya gitambo kibasukura kugira ngo bagire gute bazazuke bazukira ubugingo bw'iteka. Amen amen amen. Ubwo bwoko bwa kiliziya umukristo yagomye kuwutambukamo. Ese we hakurya y'imva hari ubugingo uhateganya? Hakurya y'imva hari ubugingo? Nyuma yo kumva iryo somo rya mbere ndetse na nyuma yo kumva igisobanuro cya purigatori na nyuma yo kumva ivanjiri ya Yezu Kristo uko yanditswe na Yohani aho batubwira ubyazo Lazaro, reka ngusabe iyi nkuru yumvane ubushishozi ndetse ufate n'agatambaro kawe. Hari igihe waza gufatwa n'ikintu ukaba waharira bicuze kwihanagura. Icyo gihe nyine uraba utangiye ka purigatori, kwihanagura, kwisukura, kwiyeza. Ku munsi umwe hirya kure cyane muri Afurika ngo hari umugore wahuye n'ibyago bikomeye cyane, ibyago bikaze. Ngo yari imfubyi akaba ari kurerwa na sekuru. Ngo bavukanaga ari babiri we na musaza we barerwa na sekuru. Ngo bagiye kumva inkuru ibabaje, bagiye kubona babona sekuru yitabye Imana. Kuko turabahehe turarerwa nande biragenda bite? Bakomeza kwirwanaho muri bwa bupfubyi yirwanaho. Nyuma y'igihe gito wa mukobwa agiye kubona abona musaza ati nukunanganaga abaritahiye nawe. Wa mukobwa aribaza koko ndabigenza nte ko gibuzi yakiza ko ari nyoro upfuye none musaza wanjye ni upfuye. Akomeza kugenda babara ariko ababara rikomeye cyane. Igihe cyaje kugera wa mukobwa aza gushaka ajya mu rugo. Ageze mu rugo bakurana n'umugabo we bikomeye cyane. Igihe cyaje kugera byaye n'igiko nyiki batarabushyitsi kandi ngo aho mutindi yanditse n'iriva aza kubura urubyaro. Umwaka wa mbere abura urubyaro, wa kabiri, wa gatatu, wa kane, wa gatanu. Nuko ageze ku mwaka wa gatanu ngo yagenda gatakambira Nyagasani agize atya abona urubyaro. Amaze kubona urubyaro wa mwana arakura. Ngo wa mwana agejeje ku mwaka umwe agiye kumva wa mubyeyi inkuru mbi ati uzi ko wa mwana apfuye, wa mwana barapfuye. Wa mubyeyi atekereza koko sogokuru arapfuye, umusaza wanjye arapfuye, umujene, none n'umwana wanjye un petit vraiment nawe arapfuye. Agahinda karamwica wa mugore agira agahinda n'ishavu ryinshi cyane kugeza nubwo noneho ahahamutse neza trauma iramufata. Umugabo we afata icyemezo ko agiye kujya kumuvuza. Ahamujyanye ku ivuriro, ahamujyanye hirya no hino, neza biranga. Nuko igihe kimwe cyaje kugera afata icyemezo ko agiye kumujyana ku muganga wa roho, un psychologue. Amugejejeyo rero umuganga wa roho cyambere yamusabye ati umva wa mugore we komeza urire. Uko amubwiye izo nkuru zose zamubayeho akarira. Noneho akababazwa cyangwa ashavuza nuko muganga amubwiye ati komeza urire, ukomeze wihanagura, ukomeze urire. Ubwo seanse ya mbere barayifashe, niya kabiri, niya gatatu akiri kurira, akongera akagaruka yagera imbere ya muganga aho kugira ngo agire ikintu amubwira akarira. Muganga ati komeza urire. Nuko wa mugore nyuma yuko agaruye ubwenge aza kwibaza ngo harya ko umugabo yambwiye ko aje kumvuza kandi bishoboke ko azahembuye umuganga, koko ibi ngibi ajya nkorera n'ibiki? Ajya ambwira ngo nkomeze ndire, koko cyo ibi ngibi byo koko nkomeze ndire? Wa mugore ajya kubitekereza umugabo ati uzi ko wa muganga koko ntacyo azamarira, agenda ambwira ngo nkomeze ndire. Umugabo aramubwira ati umva komeza wumva icyo muganga akubwira, wumva inama za muganga, ibyo akubwira ubikore. Wa mugore aragenda ariko yafashe icyemezo ati noneho nanjye sizongera kurira, nzagenda noneho mubwire ntacyo muhisha ariko nanjye nkore kuriyo ntongera kurira. Ejo bundi azajya nsuzugura ngo njye narize buri gihe mporanira. Nuko inde siyanse yindi yakurikiyeho ku nshuro ya kabiri ubwo nyine agezeyo ngo abaza muganga ati ariko reka maze nkubaze kuki buri gihe umbwira ngo ndire ubu koko nijye uzahorera niwo muti wabonye uzamba? Nuko ngo umuganga wa roho ngo aramubwira ati umva rero wa mubyeyi we, igitabo cy'abapfuye gifite chapitre 3, gifite imitwe 3. Iyo mitwe 3 rero iyo umaze kuyisoma ukayisobanukirwa nibwo noneho iyo utangiye kuyumva ushobora gukira. Umutwe wa mbere w'iki gitabo uragira uti compassion. Ngaha rero iyi compassion ukomeza urira, gufatikanya n'abandi kurira, ugafata mu mugongo undi, ukababazwa na rwa rupfu,
rwitahiye rwitabye Imana ukabazwa narwo. Uko kwabazwa rero n'urwo rupfu urarira ukongera ukarira. Iyo ni chapitre ya mbere. Aho rero niho tugereye nawe warumaze iminsi usoma ugahasoma ukongera ugahasoma, na niyo mpamvu uri kurira. Rero iyo chapitre la compassion kumupati kubabarana n'abandi, la souffrance souffrir avec, bigusaba gusoma aho hantu ukababara ukarizwa n'urwo rupfu nk'umuntu nyine urori kwisi, ukarizwa n'urwo rupfu ukababara kuko nyine hari sano mwari mufitanye kugira ngo ukomeze umuririre, ufatanye n'akababaro kuko mutandukanye, ugafata igihe ukamuririra, ukarira sogokuru, ukarira musaza wawe, ukarira umwana wawe. Rero birasanzwe ko ugomba kurira, ni ngombwa rwose. Icyo gitabo gisomye neza urarira. Rero ubutaha nzakubwira undi mutwe wa kabiri w'icyo gitabo. No kwa mugore arishima cyane, byibuze ko amuremye agatima. Burya ngo yariraga akavuga ati koko uyu mupsikologe umuganga ari kumbonamo umusazi gusa ntanabimbwire. None koko wari umutwe wa mbere. Nuko aragenda bishoboke ko bitekereje umugabo we ku wundi munsi wakurikiye ubwo yagombaga kuza gusoma noneho umutwe wa kabiri w'icyo gitabo. Nuko muganga aramubwira ati ubwo utakirira rero utakiri kurira, bishoboke ko wa mutwe wa mbere w'icyo gitabo wumvise. Rero umutwe wa kabiri witwa la charité, ibikorwa by'urukundo. Bya bikorwa by'urukundo rero nyuma yo kurira ugomba gukorera wa muntu witabye Imana, harimo gushyira indabo kumva ye, harimo kumwishyurira amadeni, harimo kumufashiriza abatafashije, gukomeza umurimo we, gukomeza ibyo yakoraga, ibikorwa yakoraga, ndetse ariko cyane kumutura igitambo cy'ukarisiya, kumusabira misa, guhora tumusabira tumwegereza Imana. Ibyo ni ibikorwa byose by'urukundo, no gukomeza imirimo yakoraga ukamufasha mu bikorwa by'urukundo. Iki gitabo cya kabiri rero, icyo gitabo uzakomeza nacyo gisome. No kwa mugore arishima cyane, afata icyemezo nyine cy'uko ajya gushyira mu bikorwa ibyo muganga wari amaze kumubwira. Ubwa gatatu agarutse, muganga aramubwira ati noneho useje gusoma umutwe wa nyuma ubundi ukumva kuri iryo ibara ry'urupfu. Ati umutwe wa gatatu witwa mu gifaransa la foi, ukwemera. Rero iyo umuntu afite ukwemera amera nyine nka Mariya na Marita imbere y'urupfu rwa Lazaro, kwemera izuka ry'abapfuye, ko abapfuye bazazuka. Burya harira mu muco, harira abana ndetse n'abagore, kubera kenshi bishoboke ko nyine baba bataremera. Burya umuntu ataremera ashobora kurira, ariko iyo kwemera kwatangiye kuza, ya chapitre ya mbere bayisomye ndetse n'iya kabiri, kwa kwemera kuraza kumva ko wapfuye atagiye buheriheri, ahubwo ko azagaruka, ko muzongera mugahura ku bundi buryo, ko muzongera mugasabana ku bundi buryo, ko akagozi kadahise gacika. Bityo cyemera izuka ry'abapfuye. Aho hantu rero hakomeye cyane, kwemera izuka ry'abapfuye, kwemera ko hakurya y'imva hari ubugingo. Aho niho ugomba kwitaho, uko niko kwemera. Naho ubundi nukomeza mu marira kwa kundi bagenda gurira, kwari kugira ngo ubanze ubyakire. Muri make nahinira mu mpina magambo aya masomo maze kuguha ko atatu mu bintu bitatu. Muririre uwapfuye, umuririre, mufashe ibikorwa by'urukundo, hanyuma murekure. Amen, amen, amen. No kwa mugore ataha yishimye kubera ko amaze gusoma cya gitabo cy'abapfuye, ya chapitre ya nyuma ayigezeho naye arayumvise, hasigaye kujya gushyira mu bikorwa bya bindi. Nuko arataha arakira neza, ntiyongeye kurira, na n'ubu ameze neza, ahura n'urupfu n'abandi agahura nabo bitabye Imana, agashingura akagera ate, arakomeye kubera Imana. Muririre, mufashe, murekure, ni murekure agende. Bya bindi Yesu abwira abayahudi ati ni murekure Lazaro agende. Amen, amen, amen. Nyuma yo kumva izi nama za muganga ndetse n'iki kiganiro, uyu mubyeyi wahuye n'ibyago n'akaga uburyo yaje gukira, nawe nanjye hari ubwo tugira ibibazo mu buzima bwacu kubyerekeye n'abapfuye. Nuko nawe uzahora utekereza uti ubuzima bwacu ntabwo burangira hano ku isi gusa, ahubwo buracyakomeza. Reka dusoreze ku makosa atatu akenshi dukunze gukora mu kwibuka abapfuye. Icya mbere wakiguyemo, nanjye nakiguyemo, hari indirimbo tujya turirimba cyangwa imvugo tujya dukoresha abatagatifu n'abatagatifukazi. Iyo dukoresheje bene izo mvugo, hari igihe tubiganisha ku irari ry'umubiri akenshi. Bamwe bakagira ngo mu ijuru harimo abagabo, harimo n'abagore, harimo des sex, bakibanda cyane kuri désir sexuel.
kwirari ry'umubiri. Ati buriya umugore wanjye ubwo apfuye nanjye nipfa nzongera musange twakomeze twibanire. Buriya umugabo wanjye niba apfuye rwose mfite icyizere ko nzongera kubonana nawe tukongera tukabana ku buriri bumwe. Ukagera naho ugera ngo abatagatifu n'abatagatifu kazi. Iyo twongereyemo kazi mu kinyarwanda akenshi hari ubwo dushobora kugwa mu gishuko cyo kumva ko hakurya y'imva tuzakomeza bwa buzima twabagamo hano ku isi. Ntabwo ari byo. Mu ijuru ni roho nsa. Nta mugabo ubayo, nta mugore ubayo, nta mwana ubayo. Kandi uvuga ati musaza wanjye yapfuye, mama yapfuye, papa yapfuye. Au ciel pas de sexe. Rero hano ku isi nibyo byose bibera. Mu ijuru ni roho. Mu ijuru ni ukureba Imana, ukanyurwa n'uburanga bw'Imana, ukibanira n'Imana buri munsi. Kunyurwa n'ukuri kumwe n'Imana. Icya kabiri twazirikana kugira ngo uve neza bapfuye iryo bebera uryumveho mu mvugo zacu duti dusabira abacu bapfuye abacu. Ako kantu rero kajambo buri gihe ntabwo ari keza. Abacu ukabajyanisha ku masano y'umubiri, ba nyogokuru, ba sogokuru, basaza banjye, barumuna banjye, muri famille, des liaisons familiales, amasano y'amaraso, atubwoko bwacu n'ibindi byinshi cyane ngo abacu bapfuye. Twese tukunze kugwa muri iryo kosa, ariko uzagera igihe wumve ngo abantu bose bapfuye n'ab'Imana, twese turabavandimwe muri Kristo, twese dufatikanye urugendo. Rero iyo ugiye kurunda ngo uyu n'umuyahudi, uyu n'umugereki, uyu n'umuzungu, uyu n'umwirabura, ari amakosa akomeye cyane uri gukora mwigamana, kubera ko abacu twese twunze ubumwe nk'abana b'Imana. Rero nta famille tuba twagiye kugira, nta bwoko tuba twagiye kugira, twese turabana b'Imana bari ku rugendo basangiye ahantu hatatu tugomba kunyura, iyi si, purgatori ndetse n'ijuru. Kandi muri purgatori umuntu agenda hatambuka, ushobora guhamaramo iminsi, amasaha, iminota, umwaka, imyaka ibiri, igihe kirekire, ariko uko tugenda tubasabira Nyagasani afite ku mpuhwe ze uburyo agenda abazamura abaganisha mu ijuru. Ntabwo ari twe tubigena, ni Nyagasani ubwo ubigena. Twebwe icyacu ni ukomeza tubasabira. Ikosa rya gatatu abantu benshi tujya dukora, wowe urimo nanjye ndimo, ngo gusabira abantu bapfuye ari abagome, babandi tubona natwe kuko twavuga duti uyapfuye ari umugambanyi, uyapfuye ari umwicanyi, uyapfuye ari umunyagitutu, tukabashyira ku rutonde. Ati uyu nguse namusabira. No kwitonda hakurya y'iva hari ubugingo. Ibyo ngibyo rero niba wumvise aya makosa tugenda dukora, abacu se n'abaye. Twese twambaye umubiri, twese turi abana b'Imana, twese turi abantu. Nubwo uri yateshutse n'uyagateshuka, ariko twese duhuriye hehe? Ku mbabazi z'Imana. Ndio purgatori ko ari imbabazi z'Imana. Na wa wundi wapfuye ari umugome, nikize cyakubwira ko byasengesho ryawe ritaza kugenda rimuhanagura. Cya gitambo cya misa, bya bikorwa by'urukundo na bya bindi byinshi cyane imbere y'Imana. Ntuzigene uri mugira urutonde rw'abagome ushyiraho liste y'abagome ona abandi bagira neza, kuko iryo nivangura. Buri gihe cyose wumva ko abantu twese turi mu ishusho y'Imana, dufatikanye urugendo rujya mu ijuru. Niyo purgatori rero. Ngiye impamvu ya purgatori n'abandi b'abagome, kwisa abagome, abandi b'abanyabyaha, twese tukaba tubari muri uwo mubare ko Nyagasani azatugirira impuhwe. Rero nk'umukoro twatanu n'umunsi, nyuma kumva ibi byose ko nta liste y'abagome tugomba gushyiraho n'indi y'abagira neza nk'abantu bari ku isi, reka dufate umukoro muri uku kwezi kwa 11, ukwezi Ugushyingo, kwibuka abapfuye, kwibuka abari mu purgatori, roho ziri muri purgatori, kuzisabira, kuko natwe nyine turi mu rugendo, dufatikanye urugendo. Rero we nanjye tuzakore ku buryo uwo mukoro tuzawukora neza, tubasabira, tutarobanura. Rero muvandimwe wakoze urutonde rw'abagome, ababisha, abagira nabi, abarozi, abacuraguzi, abasoresha, indaya, ibyomanzi, abasambanyi, ibisambo, abasinzi, bose ukabashyira ku rutonde. Atabangaba nta juru bazabona, tuzatungurwa. Imbabazi z'Imana nta mupaka zigira, zigera ku babi no kubeza. Niyo mpamvu abo bose tubona baravuye hano ku isi twarabashyizeho kashembi. Ongera wigarurire hakiri kare. Pawulo mutagatifu ati uritonde uhagaze utagwa. Nuko ngewe nawe tukiri mu rugendo, tutari no gushinga, yewe dore ko udashinga atabyina, twongere twibutse ko tuzapfa.
kandi nidupfa aho tuzajya amaherezo tuzapfa. Ni ngombwa rero gutangira dutegura aho tuzajya, ko tuzanyuzwa aho ngaho muri purigatori tugasukurwa. Purigatori itangira hano munsi, itangira muri bwa waruhura nabwo byabigeragezo byabitotezo, ukarusha kubyitwaramo neza mu bintwari. Uko rero purigatori yawe yatangiye, bwa burwayi urwaye budakira, bya bibazo uri kubona biremereye biri kwanga gukemuka, purigatori wayitangiye, biragusaba kwihangana, kuko abihanganye baratsinda. Nanjye rero nkwifurije gukomeza bihangana hano ku isi, ariko nanone uzana zampuhwe, urushaho kugenda neza mu rugo w'abana b'Imana, urushaho kugenda ukora neza buri munsi. Roho ziri muri purigatori tuzisabire, ari isengesho, ari misa, ari ibikorwa by'urukundo twakora nk'uko twabibwiwe. Buri wese nahe kugira ngo ajye buryo agaragaza uwo murongo mwiza dufitanye na roho zo muri purigatori, ubwo bumwe kunze nk'abana b'Imana muri kiliziya. Compassion, charité, foi. Muririre, mufashe, murekure agende. Nyagasani wahiruko ridashira, maze ubiyereke iteka baruhukire mu mahoro. Mwese Imana ibahe umugisha. Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Padiri Masumbuko Ladislas wa Diocese ya Cyangugu.